Iseka rusange rihuza abakiri bato cyangwa se abajene rimenyewe mu Rwanda nka Genesis Comedy. Iseka rusange rimaze imyaka irenga 2 mu gihugu cy'u Rwanda. Ni iseka rimaze guhindura ubuzima bw'abaturage cyane cyane urubyiruko, kubera yuko ari hano bahurira bagaseka bakaruhuka ibibazo bafite mu buzima bwa buri munsi. Iseka rusange cyangwa se Genesis Comedy Show ikunze kuba ngaruka kwezi, ni umuhuro ukunze gutegurwa n'uwitwa Fally Mercy, akaba ari nawe uyobora cyangwa se umuhosta mukuru. Fally Mercy ni umusore uri mu kigero cy'imyaka 28 y'amavuko. Ni umusore witeje imbere kubera yuko ari we uyobora uyu muhuro cyangwa se iri seka rusange. Iseka rusange riba ngaruka kwezi ni iseka rusange rimaze gukundwa n'abaturage mu gihugu cy'u Rwanda, aho urubyiruko rukiri ruto ndetse n'abakuze bahurira maze bakishima bagaseka, cyane cyane ko haba abanyarwenya batandukanye bamaze kubaka izina. Kuri iyi tariki 15 Mutarama 2026 rirongera ribe, aho hazatumirwa umunyamakuru ukomeye Angel Bell Mutabaruka umenyerewe kuri TV na Radio 1 mu gace kaba muri riseka rusange kitwa Meet Tonight, aho hatumirwa umustar cyangwa se icyamamare runaka kiteje imbere cyangwa se gifite aho kimaze kugera, gatanga ubuhamya kinaha inama urubyiruko uburyo bashobora kwitwara kugira ngo biteze imbere bagire aho bava bagire naho bajya. Angel Bell Mutabaruka watumiwe cyangwa se uzaba muri Meet Tonight, ndetse anatanga inama n'impanuro impuguro zitandukanye ku rubyiruko cyangwa se ku bajene bakiri batoya. Angel Bell Mutabaruka ukundwa n'abaturage mu gihugu cy'u Rwanda ku kiganiro cyangwa se mu kiganiro yamenyekanyemo akorana n'umuvandimwe cyangwa se na mugenzi we KNC ahangaha, ndetse ari gushimisha abatari bake ndetse abaha impanuro n'imuguro zo kugira ngo biteze imbere cyangwa se bagire aho bigeza. Genesis Comedy imaze kubaka izina mu gihugu cy'u Rwanda, aho hamaze kumenyekanamo abasore batandukanye bafite impano yo gusetsa kandi bamaze kubaka igikundiro mu gihugu cy'u Rwanda. Iseka rusange ribangaruka kwezi ni iseka rimaze kwitabirwa n'abatari bake, cyane cyane ko ryarenze imbibi z'u Rwanda, hakaba hazamo n'abanyamahanga cyane cyane abaturuka mu gihugu cya Uganda, Nigeria n'ahandi. Fally Mercy agomeje gukora ibikorwa bitandukanye kandi bihuriza urubyiruko hamwe, ahategura imihuro igiye itandukanye mu gihugu, akagenda ahuza urubyiruko ndetse hanarebwa impano zikiri nshyashya zishaka kuzamuka cyangwa se zishobora kuba zazamuka. Komeza ubane natwe hano wisanze kuri Taifa Rwanda, dukurikirane umunsi ku munsi umenye amakuru yacu isaha ku isaha. Nitwa Eliza Taifa, ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.